Hari bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka bo mu murenge wa Nyagisozi, mu kagari ka Nyagisozi, batujwe mu mudugudu wa Buriza, bavuga ko babangamirwa no kuba abana babo babashakira iruhande, ibibagiraho ingaruka cyane ngo iyo bageze mu gikorwa cy'abashakanye, kuko ngo bigira ingaruka ku babyeyi ndetse no ku bana. Uwineza Joseline, ni ahantu mfite mba none ndashaka. Imyaka ingahe? 20. Kubera icyo ubana na nyokobukwe mu? Ngenda kodesha, ariko se nimba nkodesha nzahera mu bukode? Mba bizagenda bite? Nkashakira aho mba. Kubera iki se ntaho ugira ho kuba? Nese mfite ubushobozi? Nta bushobozi mfite. Kandi wumva ubona ubwo gukodesha? Nese nimba mbona ayo mafaranga ya buri munsi nayabona ya buri kwezi? Inzu uyikodesha ngaho ubona? 3. Inzu ya 300? None se ukora iki kugira ngo ubone ayo kuyikodesha? Nahora amakara nkanahira ishinge. Umugabo se? Nese nimba mufite, nta bushobozi afite bwo kuyubaka, nabigenzane? Ngo hari bagenzi bawe badafite ubwo bushobozi bwo gukodesha, babana na ba nyirabukwe mu nzu, hameze bite? None njye sinabishobora rero. Ibiki? Kubana n'amabukwe mu nzu. Hari ababikora se? Harahari. Biterwa n'iki? Biterwa n'uko baba babuze ubushobozi bwo gukodesha cyangwa yo kubaka. None se ubwo umuntu ubana na nyirabukwe mu nzu n'umugabo we na sebukwe biba bimeze bite? Duhe iyo shusho, urwo rugo ruba rumeze rute? Iyo bageze muri cya gihe cy'igikorwa cy'abashakanye? Genda bite? Nese barihangana nyine. Nese njye ndabizi ibyo baba bari gukora, njye ndabizi. Biba bimeze bite iyo ubana n'umukazana n'umukwe mu nzu? Iyo bigeze ku mabanga y'abashakanye bigenda bite? Ba nyiri ukabyumva, nese wabigenza? Uti? Uneze wababwira ngo nimusohoke, wabigenza? Eh? Wabigenza? Ibiki, mukecuru? Nyine uneze mu gihe wemeye kubashyira mu nzu, urumva ko byose nyine uba wabyirengera. Ibiki wirengera? Ibiki wirengera? Ibyo nyine mumbaza nyine yuko nyine bajya mu byabo. None se Wababwira ngo ntibasohoke? Ndagufasha. Kubera iki biba ngombwa ko abana bashakira kwa ba nyirabukwe, bagashakira iruhande rw'ababyeyi babo? Biba byagenze bite? Nta nzu baba bafite. Hmm? Nta nzu baba bafite, na wa mubyeyi kandi nawe ntaba afite ubushobozi bwo kumwubakira. Mugahitamo kurarana mu nzu? None se urumva umwana wabyaye wamuha? None se ubwo nawe nyirabukwe, iyo ufite umugabo nawe afite umugore, iyo bigeze nyine muri icyo gihe, umwana yumva ibyo murimo, mwe mwumva ibyo, biba bimeze bite? Mbese ni uguhererekanya. Eh? Ni uguhererekanya nyine ukabyemera. Ese wababwira ngo Muhererekanya mujye hasi? Muhererekanya iki? Eh? Uraryama nyine ubabaha inzu nyine ukabyemera. Ese wabigenza? Mama, muhererekanya iki? Njyewe nitwa Nyirajyambere Domitira, nkaba ntuye hano mu mudugudu wa Muriza. Ikibazo nk'icyo nkaba ngifite nanjye. Ikihe? Ikibazo cyo kubana n'umukwe n'umukobwa mu nzu. Umukobwa wanjye yabaye indangamirwa, nyuma arabyara, uwo babyaranye amucyura mu nzu yanjye. Ngezeho mbibwira nyobozi zinyegereye, baramfasha. Urebe na hariya muri kiriya kintu. Baramfasha inzu Reba hano. barayitugabana. Reba muri iki kintu. Baramfasha inzu turayigabana, barayitugabanya. Bamaze kuyitugabanya, umugabo akinjira nijoro mu ma saa 6 z'ijoro. Wawe cyangwa? Umugabo w'uwo mukobwa wanjye wigize indangamirwa. Noneho nko mu ma saa 8 akongera akagenda ngo hatazagira umubona. Ubwo rero nkabibwira abayobozi, abayobozi baravuga bati: "Ufite aho uri twaguhaye, nawe aho ari agomba kuhakorera icyo ashaka." Ariko njye nkumva birambangamiye kuko umutware wanjye yarapfuye. Byakubangamiraga gute? Ukuntu byambangamiraga, iyo binjiye saa 6 z'ijoro baje basinze, baraza bagahita bacana ibintu by'imyotsi, kubera ko inzu ari imwe, bigahita binsanga aho ndyamye, nkarara ntaka, cyangwa bagakaraba ibisigazwa by'amazi bakabisukamo. Twavugaga tuti iyo bigeze mu gihe nijoro, cy'amabanga. Igihe cy'amabanga y'abashakanye, nkanjye utagira umugabo ntacyo mba mbibonamo, gusa mbona ko bimbangamiye. Bikubangamira gute? Ukuntu bimbangamiye, kuba baza bakananirwa gukora ibyabo ku manywa cyangwa se muri iryo joro baba baraye, n'ubundi bakaza kurikorera mu nzu, kandi inzu irimo wenda umwana nk'uyu mutoya, nimwigire, umwana nk'uyu mutoya adakwiriye kumva iryo banga. Nkumva Ni rero ibiki aba yumva? Aba yumva se ibyo baba bakora nyine si ibyabo. Iryo banga ryabo nyine bahuriyeho ry'abashakanye. Ubwo rero nkumva birambangamiye, nagira ngo ndabigisha bakantuka ndetse bakankubita. Nawe Abana bo ugatega bibagira amatwi. izihe ngaruka? Eh? Abana bo wari uvuze ngo ku bana bagira ingaruka. Abana batoya bashobora kugira ingaruka bitewe n'iyo myotsi bumva nijoro batahutse. Rero n'icyo gihe bari gutera akabariro. N'icyo gihe bari gutera akabariro rero, umwana ashobora kuvuga ati: "Ese ibyo ni ibiki ndiho numva?" Abigisha ni Ubwo rero umwana ukajya umubwira uti: "Ceceka," ndetse "Ceceka tudapfa, batatwumva tudapfa." Nizo abantu batera Akavuga akabariro buke. Abandi barabyumva. Barabyumva nyine. Gute se? Nese wowe uri umwana, wowe uri umwana ku ibanga ry'abashakanye, uko nkubona wowe uri umwana. Ngaho mbwira nawe. Noneho nyine Abana bangirikiramo gute? Abana bangirikiramo gute? Abana bangirika nyine kubera iyo myotsi y'iryo joro, kandi noneho no mu gukora ibyo byabo nyine bihuriyeho ry'ibanga ry'abashakanye, abana bakavuga bati: "Ibyo ni ibiki?" Wowe mubyeyi ukaharenganira, utaribona uko ubasubiza uti: "Ni ibi ngibi." Ni Ntibirarura umuco uri abana. Inaha si uwo muco urahari wo kuba Abana ntibahararukira? Barahararukira cyane. Bararuka gute? Arararuka nyine, arararuka nawe agashyirwa ashyikiriye uwo babana nyine, akumva ko wa abantu babana nyine bahurira kuri uwo murimo yumvise. Tubwire aba ndagufasha. Ngo abana bararuka gute? Nyine nk'uku nk'abana bacu, ni ukuvuga nk'ubu bari mu muhanda, bahita batangira gushaka utundi twana bangana. Ngo bigenda bite? Bigenda gute nyine, baba nyine ibirara nyine, ababyeyi ntibavuge ngo bumve, ugasanga ndetse abana, ndetse ubirebye muri uwo mudugudu wacu, badutesheje agaciro natwe ababyeyi. Mwese mwe kuki muhitamo kubana n'abakwe banyu n'abakazana mu nzu? Nyine ntaho baba bafite nyine baba ngo bagure, wenda nta bushobozi baba bafite ngo bagure nk'icyo kibanza ngo bubakemwo, nta bushobozi bagira. Ni ukuvuga yuko umwana ashatse gushaka azana nyine mu nzu iwabo, usibye ko atari n'abana ndagira badashobora. None iyo bigeze nijoro ugiye kwirwanaho se bigenda bite? Bigenda bite se ko wumva nyine ari uko nyine biba bimeze? Aya, ariko mama wiseka tubwire. Mutubwire mwebwe. Tubwire uri Bigenda bite? Urabona turi abana ku buryo Wirwanaho? Bigwanaho nyine, kuko nta kundi byagenda. None se byagenda gute ko baba babazanye nyine, namwe ababyeyi mukabemera? Abari muri iyo nzu se bana? Biba byarangiye. Ngo iki mama? Mama, ngwino tubwire ngo bigenda bite? Ngo muharire abana? Reka bahari abana, jye nta mugabo ngira, reka da. Muharira abana gute? Baharira aba bafite. Iyo azanye umugore mu rugo ari umuntu mukuru, areka umwana agashaka umugore, akamuha icyumba kimwe akagishakiramo umugore, ubundi bikaba iby'iwabo, nabo bakibera mu kindi cyumba. Hanyuma rero muri byagera cya kuri gihe ayo mabanga? Cya gihe cy'abantu bakuru batangiye kubaka urugo. Iyo batangiye kubaka urugo, jyewe ntabyo nzi, nta mugabo ngira. Iyo bagiye gutera Biryamana. akabariro, ariko waramwigeze? Umugabo? Ese Oya. wamwigeze se? Ntawe nashatse. Ntiwabyaye se? Oya. Ntabwo wigeze ubyara? Urumva nta makuru ufite. Mama, tubwire bigenda bite kugira ngo mubane n'abakazana banyu n'abakwe mu nzu? Impamvu tubana n'abakwe n'abakazana, nta masambu tugira ngo twubakire abana bacu, nta bundi bushobozi dufite ngo twubakire abana bacu, noneho babone aho kuba twe kubana nabo mu nzu. None se ubu naba mfite munsi y'urugo, nkifuza ko mbana n'umukwe wanjye mu nzu, ari uw'ahandi yaraje ansanga, hari ubwo twabana? Ntabwo nabana n'umuhungu wanjye mu nzu kandi mfite aho nakagombye kumushyira. Ubwo se twabana gute mu nzu? We waba ufite aho ushyira umwana wawe, aho uherereza umwana wawe, ukabura kuhamuherereza, ukifuza yuko wabana n'umwana wawe mu nzu, urumva bishoboka? None se wa kubana nabo mwana mu nzu wawe biri kubagira bigira izihe ngaruka kuba mubana mu nzu? Afitemo umugore. Kuba tubana mu nzu rero afitemo umugore, nuko nta mikoro mfite yo kumwubakira. Mfite amikoro yo kumwubakira, ntabwo nabura kumwubakira ngo twoye kubana mu nzu. None azazana umugore ambwira ati: "Mama, none se ko nzanye umugore, nzamusohora se, nzamwirukana se?" Ntabwo byakunda. Iyo None se- bigeze noneho cya gihe agiye kumukoresha akazi, Oya, nkatwe twebwe turi abantu bakuru, twebwe duharira abana. Mubaharira iki? None se tubaharira ibyabo bakabikora, bagasohoza umurimo wabo nk'uko natwe twawukoze tukiri batoya. Uwuhe murimo? Usike se mwebwe ntimubizi wo kubaka urugo rwabo? None se abana bacu ntibabyara? None se ntibaba bashatse abagore batazi uburyo babagenza? batazi n'icyo bashobora kubakorera icyo ari cyo. Ni igiki babakorera? Icyo babakorera namwe muragikora, mwebwe se ntimubizi, ntimuri abantu? None se si amabanga y'abashakanye? Amabanga y'abashakanye abaho mu bantu bose, abaho, ntabwo baba iwacu wonyine. Iyo bagiye kuyakora ugenda? Najya hehe se? Ese nasohoka mu nzu yanjye ngo ndahunga abana? Kereka mfite igikoni, basi mfite nk'igikoni nkabaha, nkakibaha bakakibamo, maze ntibajye banyumviriza mfite nk'umugabo, nanjye sinumviriza abana, ndi umuntu mukuru. None ubu mwahisemo kujya mwumvirizanya? None se oya, ntabwo twumvirizanya. Uharira umwana, ntabwo wakumviriza umwana ibyo arimo. Mbese yabikoze, iyo ari kubikora upfuka amatwi muri mu nzu imwe? Oya, inzu ziba ari inzu, ubwo se inzu yaba ifite nk'icyumba kiri nk'hariya, ikindi kiri nk'hariya, ukajya ubundi se waba utega amatwi abantu ngo Bigira izihe bitandukanye? ngaruka ku bana bari muri urwo rugo? Ingaruka bigira ahubwo nko kuba ariho babyiruka ubu ngubu, nibo bigiraho ingaruka, kuko twebwe tuba turi abantu bakuru, ibyo tuba twarabirenze. Ubundi icyo warenze ntabwo kigarukaho. Ni izihe ngaruka Uratuzi. bigira ku bana? Ingaruka bigira kuri aba barimo babyiruka dufite ubu ngubu, nuko bumviriza bakuru babo, sibyo? Bamara kubumviriza, ibyo bakora akaba aribyo mwabahukamwo hano mu muhanda, ntibakiri n'abatoya. Badukira bagenzi babo. Bakiri n'abatoya, wagira ngo uravuze uti iki kintu nawe wigikora kitazakubyarira ingaruka. Dore n'ababikoze twabuze aho tubashyira, baratubyariraho abana bacu kubera nta mikoro dufite, nta kintu dufite. Abana bacu baretse kwiga kubera nta niforome bagira. Nabyo mutazabona abana bacu muza muhora mubasanga hano mu muhanda ngo mugire ngo ni ubundi bugome dufite. Ntawanga heza kuko arahabura. Mama, ngo muharire abana? Duharira abana. Mubaharire iki? Tubaharira gukora ibikorwa byabo bakora nyine. Ibihe se? None si byabazanye gushaka, nk'uko nanjye naje navuye iwacu nkashaka umugabo. Duharira abana bagakora ibyabo. None se twajya kumviriza abantu? Mbese iyo bagiye kubikora uragenda? Ntabwo numviriza abantu, turabihorera. Ese mama, mubumviriza iki? Twumviriza ibyo bakora se, twakumviriza umwana ibyo akora? None byagenda gute kugira icyo kibazo gike? Ntabwo twakumviriza abana keretse Uko byagenda, mukaduha twebwe ikibazo tugira, mwadutera inkunga uko byagenda nuko nk'abanyamakuru. mwaduhera abana aho kuba, agaciro, kuko mukadora natwe abana mu mwadutoraguye mu misozi aho impande n'impande, ahantu hose, natwe mukadukura. Bubaka se? Ubu ngubu wakora amafaranga 500 ku munsi, wahiye ikiba cy'ishinge, watora udukara tw'1000, aho hantu wakuramo amafaranga wubakisha. Mama, ndabona uko biri kose uracyari mutoya. Kuki mushakira iruhande rwa ba nyoko bukwe na ba so? Kuko ntaho tuba dufite aho kujya. Nko kujya gute? Nose umuhungu aragutereta mugakundana, ntubuvanga azagushaka, uba uzi ko nagushaka azakujyana iwe, ntabwo uba uzi ngo azakujyana iwabo. Bikarangira kujyanye he? Ukarangira rero usanze uri iwabo. Yaguteye indi, yari umuntu ufite umutima, akujyana iwabo nyine mukabana, wa mwana mukamubyara. Hanyuma se nk'abantu mwashakanye mubana na nyoko bukwe na so bukwe, iyo mugeze kuri ya mabanga y'abashakanye bigenda bite? Ibyo ngibyo ibyo rero ntabwo ndumva atari ibintu wajya kwirirwa wumviriza, kuko n'ubundi uba wavuye iwanyu aricyo kikuzanye. None murasaba iki kugira ngo icyo kibazo gicike, mubashe kubona aho mubana n'abagabo banyu, ariko na ba nyoko bukwe na ba so bukwe basigaye bafite umutekano? Twebwe rero icyo dusaba ni uko badufasha bakaduha aho tuba n'abana turi kubyara ubu, kugira ngo ba databukwe na ba mabukwe tubahe umwanya nabo bisanzure mu nzu zabo nk'uko baba baziyubakiye, natwe tukabona aho twisanzurira nyine n'umuryango wacu tuba turi kubaka. None ko muri urubyiruko, kuki mutishakira mwebwe nyine aho kuba? Erega kuhishakira ntabwo ari uko wenda tutabishobora, ariko nanone niba niriwe ntora amakara nkagurisha 1000, se cya 1000 ndagenda ngihahemo mbashe no kuvuga ngo ndubaka? Ntabwo byakunda. Mubona uko kubana mu nzu mwese hari ingaruka bigira ku bana mubyara n'abo musanze mu rugo? Zirahari, zirahari, kuko niba mbana na barumuna banjye mu nzu mfite umugabo, murumuna wanjye niyumva ibyo nkora n'umugabo wanjye, nawe ejo azagenda abikora, kuko azavuga ati na mukuru wanjye numva ariko abikora n'umugabo we, cyangwa se na wa musaza wanjye tubana mu nzu, ibyo azakorera umugore we, nanjye nzavuga nti musaza wanjye narara n'umugore, nanjye ndajya kureba uwo turarana. Niko bigenda, ugasanga rero umwana numubwira ikintu ngo akumve. Nawe yakakumvise ahubwo aragutuka, ajya kukubwira ngo gese mukuru wanjye ntaba mu nzu iwacu kuko mutamusohoye, ejo nawe akazana undi mwana. Ntabwo byaba biri mu bitera ingaruka, ntabwo byaba biri mu ngaruka zo kuba abana benshi nabonye hano bagiye bahetse bafite abana nabo. Niyo mpamvu nyine, kuko nawe aba avuga ati ibyo mukuru wanjye yakoze nanjye nzabikora, agenda rero yabikora bamutera inda akiri umwana. Ntabwo rero umubyeyi nk'uyu yabona umwana amuzaniye inda ngo amusohore ngo mvira, aramwakira nawe akamurerana na wa mwana we. Niyo ngaruka rero tugira. Murasaba iki? Twebwe icyo dusaba nyine ni uko mwadufasha mukatwubakira, mukadushakira aho tuba, baba basaza banjye tubana mu nzu nabo bakabona aho baba n'abagore babo, yaba nanjye ubwanjye nanjye nkabona aho mba n'umugabo wanjye n'abana banjye. Noneho ejo baba barumuna banjye batazajya gukora ikintu bitwaje ngo mukuru wanjye nawe aragikora. Kuki mutashakirwa akazi? Kuri iki kibazo cyo kuba babura aho kuba bagahitamo kubana n'imiryango yabo, Habimana Vedaste, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyagisozi, avuga ko muri uyu murenge nta muturage utagira aho kuba bafite. Naho ngo ibyo kuba hari abashakira kwa ba sebukwe byo ngo barakomeza gukora ubukangurambaga bajye bashaka bafite ubushobozi. Bigendanye n'ababa bashakira iwabo, ni ubukangurambaga buhoraho kandi bukomeje. Turatanga inama ko umuntu yajya gushaka yabyiteguye, niba yaba ari umukobwa, yaba ari umuhungu, akabanza kubaka, akabiteganya, akabitekereza, ntatungurwe, kuko kugira umuryango ntabwo ari ikintu gitungura umuntu. Aba baturage basanzwe baratujwe ku mudugudu, gusa iyo utembereyemo ubonamo abana benshi batiga bari hagati y'imyaka 4 n'5. Ngo impamvu yo kwiyongera kw'aba bana kandi abawutujwemo abenshi bageze mu myaka mikuru ngo ni uko harimo ababyara bakiri bato, intandaro yabyo ikaba ko ngo batangira gusambana bakiri bato babitewe n'ibyo barara bumva mu nzu abakuze baba bakora bijyanye n'amabanga y'abashakanye, bwacya nabo bakajya gushaka aho babikorana.